LIAF, Rwanda Youth in Agribusiness Forum, ihuriro ry'urubyiruko mu buhinzi n'ubworozi bw'umwuga bugamije isoko mu Rwanda, ni ihuriro riri gukora impinduka mu mibereho y'abagenerwa bikorwa b'umushinga wa SAIP. Binyuze mu mushinga wa SAIP cyangwa se Sustainable Agricultural Intensification and Food Security Project, umushinga wa Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ugamije kongera umusaruro w'ubuhinzi no kwihaza mu biribwa, LIAF muri 2019 yagiranye amasezerano n'ikigo cy'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda Lab, binyuze mu kigo cyitwa CPIU, mu rwego rwo gufasha abaturage kugira impinduka nziza mu buhinzi n'imibereho. LIAF, ihuriro ry'urubyiruko mu buhinzi n'ubworozi bw'umwuga bugamije isoko mu Rwanda binyuze mu mushinga wa SAIP, kuri ubu ritanga ubufasha mu bya tekinike mu buhinzi bw'imboga n'imbuto. LIAF kandi itanga ubufasha mu guhindura imyumvire y'abagenerwa bikorwa mu bijyanye n'imirire. Usibye ibi kandi, LIAF irategura, igatanga, ikanakurikirana ibiti by'imbuto ziribwa birimo avoka n'imyembe ku bagenerwa bikorwa b'umushinga wa SAIP. Ibikorwa dukora byibanze muri iyi site harimo gufasha abahinzi kubongerera ubumenyi ku bijyanye no gutubura izi ngemwe z'imbuto z'ibinyomoro, kuva ku murama, guhitamo imbuto twakoraho murama, kugeza babonye umusaruro. Si byo gusa, harimo no guhugura abahinzi mu bijyanye no guhindura ubuhinzi bwabo, bakabuvana mu buhinzi tuzana gukora busanzwe tukabugira ubuhinzi bwa kinyamwuga. Ikindi dukora harimo no gukora n'amakoperative kuyafasha kunoza ubuhinzi bw'imboga n'imbuto, cyane cyane duhuza amatsinda y'urubyiruko ndetse n'abahinzi bashaka gukora ubuhinzi bujyanye n'ubuhinzi bw'imboga n'imbuto. Mu mwaka w'ubuhinzi wa 2022-2023 hateguwe hanatangwa ibiti bya avoka bigera ku 297,000. Kuva muri 2019 LIAF yatangira gukorana na SAIP, bateguye banatanga ibiti by'imbuto ziribwa birimo avoka n'imyembe bigera kuri 1,134,000. Ibi byose bikorwa mu rwego rwo kugera ku ntego y'umushinga wa SAIP, ariyo kongera umusaruro w'ubuhinzi, kubonera amasoko no kwihaza mu biribwa mu duce umushinga wibandaho. Mu bagenerwa bikorwa b'umushinga harimo urubyiruko, aho rushishikarizwa kwitabira ibikorwa by'ubuhinzi bw'imboga n'imbuto, ariko rugafashwa kubona amasoko y'umusaruro uba wabonetse. Urubyiruko kandi barushishikariza kwitabira gufata ubufasha gutangwa n'umushinga Matching Grant, aho muri 2022-2023 urubyiruko rwafashijwe rugera kuri 30. Aha kandi urubyiruko rutozwa imirimo y'amaboko inyuranye. Uyu mwaka nibwo nabutangiye, cyane ko aribwo izi nyubako zari zimaze kuboneka, ariko mbere yaho nakoraga ubuhinzi bwo hanze busanzwe bw'imboga n'imbuto hanze, ariko nza kubona inkunga n'ubundi nyunganizi zo kugira ngo imfashe kugira ngo nkore ubuhinzi bwa kinyamwuga. Hanyuma SAIP intera inkunga inyubakira Green House, ariko biza noneho kuba akarusho kuko nari ngabwe nkorera ubuhinzi hanze bw'imboga n'imbuto, noneho nimukiye mu nzu muri Green House biba akarusho, kuko nk'ibintu by'indwara najyaga ndwaza hanze nahinze hanze byatangiye kugenda bigabanuka, n'uburyo bwo kubikontrola imiti ikagira akamaro kuruta uburyo nayikoreshagamo mpinga hanze. Urumva ko rero LIAF icyo mbashimira ni uko barabanza bagahindura imyumvire y'abantu, hanyuma kandi n'ibikorwa bigakomeza. Umushinga wa SAIP LIAF igiramo uruhare mu gushyira mu ngiro uwaje ari igisubizo mu turere ukoreramo, kuko wafashije abagenerwa bikorwa kwivana mu mirire mibi ndetse no guhangana n'indwara ziterwa n'imirire mibi. Ibyo bikorwa aho abagenerwa bikorwa bafashwa kubona inkoko zitera amagi, kubona no gutunganyirizwa imigina y'ibihumyo, kwiga gutegura uturima tw'igikoni, guhabwa imigozi y'ibijumba bikungahaye kuri vitamine A n'ibishyimbo bikungahaye ku butare cyangwa se fer. Ndi umukozi wa LIAF ushinzwe imirire myiza. Mu byo dufasha abagenerwa bikorwa harimo kubafasha mu guhindura imyumvire mu buryo bwo kurwanya imirire mibi. Muri ubwo bufasha tubaha hakabamo kubafasha mu kubigisha gutegura indyo yuzuye. Muri uko gutegura indyo yuzuye tukabigisha uko bayitegura. Mu bufasha nanone tubaha harimo inkunga ziba zitandukanye, harimo
kubaha inkoko, kubaha imigina y'ibihumyo, kubafasha mu kubaha imirama yo gukora uturima tw'igikoni. Hari na gahunda yo kubaha ibiti bitatu by'imbuto mu rwego rwo kurwanya imirire mibi. Abagenerwa bikorwa kandi bafashwa binyuze mu biganiro bibera mu midugudu, aho LIAF ifatanyije n'abajyanama b'ubuzima bigisha abagenerwa bikorwa kunoza isuku n'isukura, kuboneza urubyaro, bakigishwa kandi n'uburyo buboneye bwo konsa abana. LIAF kandi mu gushyira mu ngiro ibikorwa by'umushinga wa SAIB ibinyujije mu bikoni by'imidugudu, ifasha mu kwigisha uburyo bwo gutegura indyo yuzuye ihabwa abana bari munsi y'imyaka 5 mu rwego rwo guhangana n'igwingira n'imirire mibi mu bana bato. Kuri ubu abagenerwa bikorwa nyuma yo gukorana na LIAF mu mushinga wa SAIB, igipimo cy'igwingira mu bana b'abagenerwa bikorwa cyaragabanutse cyane. Ibi LIAF ibasha kubigeraho yifashishije urubyiruko rufite ubumenyi mu by'ubuhinzi n'ubworozi. Abagenerwa bikorwa bishimira cyane ibikorwa bagezweho na LIAF binyuze mu mushinga wa SAIB. Mu mirire myiza twafashije abaturage inkoko kugira ngo abana bagire imirire myiza. Umwana cyumweru ashobora kubona nk'amagi 3-4 bitewe n'iyo nkunga y'inkoko zaje ari inkunga yo gufasha abantu bo mu mirire ndetse bo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri. Twabonye rero ibyo bintu bidufashije, baduhaye mushinga SAIB waduhaye ibikoresho byo gufasha ibikoni bimwe na bimwe tugari dutandukanye, kandi hafi y'utugari twacu twose twabahaye ibikoresho byo gukoresha mu bikoni byaho amarerero y'abana ari. Tubona inkoko ibyiciro bibiri, mu nkoko hafi 700 n'izindi byiciro bibiri. Abana uyu munsi bakaba babyeyi babaha amagi. Iyo tugiye rero guteka indyo yuzuye, dufata ibyo byose tukabivangavanga, bamara kubivangavanga tukabimumba, hanyuma tukabiha abana bakabasha kugira imibereho myiza. Ibyo rero niho nanjye nagiye mbikorera, ariko kubera ko nyine abana banjye bari baravukiye mu mirire mibi, nagerageje kubitaho bakimara kuvuka mbonsa neza, ndakomeza bageze mu gihe cy'amezi 6 kugira ngo babashe kurya bakorera iyo ndyo yuzuye. Ubwo rero twagize amahirwe umushinga nyine SAIB uza kuduha inkoko. Inkoko baziduhaye mu kwezi kwa 12, zamaze ukwezi kumwe zitangira gutera. Ubwo nyuma y'ukwezi kumwe ntago nari nkibasha kujya kugura amagi, abana rero babasha kubona amagi yo kurya. Ubwo rero naje kubona ari byiza, ndavuga nk'uko bisa kose ngiye kujya ngerageza njye nshaka uburyo ngura izindi nkoko njye nzongera. Ubwo baduhaye inkoko enye, ubwo nongeyeho imwe muri iyi minsi yashize. Mfite umushinga wo kuzongera nkongeraho n'izindi kugira ngo za zindi nizirekera gutera, izindi nazo zizabe zigeze mu gihe cyo gutera, sinzongere kujya kugura amagi. Niyo mpamvu mwabonye turi gufata ibipimo, kuko abana ntabwo bakiri hasi mu bipimo, bariyongeye rwose, barazamutse. Nk'umwana wari uri mu muhondo usanga ubu ari mu cyatsi nta kibazo. Dushimira uwo mushinga SAIB wazanye ibyo bikorwa. Mu by'ukuri twari tumerewe nawe mutarahagera, ariko turabashimira. Tunabashimira nyine, tugira ngo muzanagaruke mukomeze mukorane natwe mbega. Gusa nubwo tubonye ko LIAF ikora ibikorwa binyuranye bigamije guteza imbere ubuhinzi n'imibereho y'abaturage binyuze mu mushinga wa SAIB, abakora muri ibi bikorwa biganjemo urubyiruko baracyahura n'imbogamizi zirimo kugorwa no kugera ku bagenerwa bikorwa kubera kubura transport n'itumanaho bihoraho. Zimwe mu mbogamizi duhurira nazo muri kano kazi dukora by'umwihariko mu kurwanya imirire mibi, nk'umuntu ushinzwe ibyo bikorwa muri site nini ifashe uturere twa Karongi na Rutsiro, biragorana cyane ko nagera kuri site zose, bigiranye n'uko nyine wadiwe kuhagera bugoye. Nimvuga ntyo, hari hakenewe ko byatekerezwaho nkaba nafashwa mu kuba nabona transport kugira ngo mbashe kugera kuri buri mugenerwabikorwa wese uko mbishobojwe. Natwe nka LIAF tugafasha abahinzi mu kubagira inama muri tekinike mu buhinzi,
bitandukanye. Bavuga kandi ko bakeneye kubakirwa ubushobozi binyuze mu masomo yihariye, amahugurwa n'ibindi hagamijwe gutanga ubumenyi bufatika ku bagenerwa bikorwa. Tukaba tudafite navuga nti ubumenyi wundi buhagije ku kerekeranye na yamarerero. Nanone kandi tugeranyije n'imidugudu dufite, iyo midugudu ikeneye ko tuyifasha mu bikoresho n'ubundi bitandukanye, kandi ibyo dufite n'ubundi ni bikeye. Vianney Nshimiyimana ushinzwe gukurikirana ibikorwa by'umushinga wa SAIP muri RIAF agira ati: SAIP ni umushinga wa Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ushyirwa mu bikorwa n'ikigo cya RAB gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi ku Rwanda, ukaba ukorera mu turere 9, Intara y'Iburasirazuba, Amajyaruguru, Iburengerazuba ndetse no mu Majyepfo. RIAF rero twagiye mu ishyirwa mu bikorwa ry'uwo mushinga guhera muri 2019. Ubu ngubu dufite abatekinisiye kuri ayo masite yose. Uyu ni Evodiman Murinde ashinzwe gukurikirana ibikorwa byo kurwanya imirire mibi mu turere SAIP ikoreramo. Naje rero hano nk'uko mubibona muhadusanze muri kimwe muri byinshi mu bikorwa tugira nk'umushinga kijyanye no kurwanya imirire mibi. Turimo turigisha abaturage cyangwa se abagenerwabikorwa bacu uko bakora imigina nka kimwe mu bikorwa bifasha mu kurwanya imirire mibi, ndetse kikanashobora kuba cyatuma abaturage biteza imbere muri rusange. Umuyobozi nshingwabikorwa wa RIAF Rwiririza Jean Marie Vianney arasobanura ibikorwa bya RIAF mu mushinga wa SAIP. RIAF akaba ari ihuriro ry'urubyiruko rukora ubuhinzi n'ubworozi kinyamwuga, ikaba ryarashinzwe muri 2016 ribona ubuzima gatozi muri 2017. Mu byo rero RIAF ikora aravuga ko ari ibintu bibiri by'ingenzi bikomeye: ni ukongerera ubushobozi abanyamuryango no kubakorera ubuvugizi ahari amahirwe yose tukahagera tukabamenyesha abanyamuryango kugira ngo ayo mahirwe ntabacike. Ari naho havuye ubufatanye mu byo dukora na RAB na projet SAIP, kuko mu byo dukora ni ubuvugizi no kongera ubushobozi abanyamuryango no kubaha amahirwe y'akazi. Rero muri iyo mishinga harimo amahirwe y'akazi mu rubyiruko. Mu byo dukora rero muri uyu mushinga wa SAIP harimo, navuga ngo ni iyamamaza buhinzi, kuva duteguye gufasha abahinzi gutegura umurima kugeza bahunika. Dufite abakozi kuri tere bafasha mu iyamamaza buhinzi gutegura umurima, imbuto nziza, amafumbire meza, uko basarura kugira ngo ibyo basarura ntibyangirike, kugerageza kugabanya ibyangirika mu gusarura, hanyuma imiti ikoreshwa kugira ngo kwirinda ibyonnyi. Ibyo byose ni iby'abakozi bacu bakora kuri tere. Hanyuma dufatanya nanone n'inzego z'ibanze ndetse n'ibigo nderabuzima mu kurwanya imirire mibi ndetse n'igwingira mu bana. Mu turere dukoreramo rero dufite abakozi babishinzwe bakorana umunsi ku munsi n'inzego z'ibanze kugira ngo umushinga aho ukorera ntihagaragare igwingira. Dufatanya rero n'inzego z'ibanze n'abakozi bacu n'ibigo nderabuzima mu kwigisha indyo yuzuye. Ntabwo bigarukira aho ngaho, dutanga kuri ya miryango yo mu kiciro cya mbere n'icya kabiri. Ushobora kumubwira kubitegura se arabikura. Tugerageza rero gutanga byaba ari inkoko zitera amagi, byaba ari bya bijumba bikize kuri vitamine, indyo yuzuye y'amoko atatu y'indyo yuzuye, ku buryo tugerageza kububakira ubwo bushobozi, hanyuma tugatanga kuri ya miryango mu buryo burambye no kubaha ibiti by'imbuto. RIAF, ihuriro ry'urubyiruko mu buhinzi n'ubworozi bw'umwuga bugamije isoko mu Rwanda, ryatangiye muri 2016. RIAF yaje kubona ubuzima gatozi muri 2017. Ubu ishyira mu ngiro bimwe mu bikorwa by'umushinga wa SAIP cyangwa se Sustainable Agricultural Intensification and Food Security Project, umushinga wa Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ugamije kongera umusaruro w'ubuhinzi no kwihaza mu biribwa, uterwa inkunga na Banki y'Isi ndetse na COICA.
Uyu mushinga ukorera mu turere 9. Utwo turere harimo Rurindo yo mu majyaruguru, Rwamagana mu burasirazuba, Karongi mu burengerazuba, Rutsiro mu burengerazuba bw'u Rwanda, Kayonza mu burasirazuba, Nyanza mu majyepfo, Gatsibo mu burasirazuba, Nyabihu mu burengerazuba na Ngoma mu burasirazuba. Ubu biteganijwe ko ibikorwa by'umushinga wa SAIP bizarangira muri 2024.